Nyiramfiki, izi saha ntabwo urahisha? Siko ngewe mvuye mu cyumba nzi ko ibyo kurya byatunganye, none uracyarimo urahata. Nabanje gukora n'utundi turimo twa hano mu rugo, urimo kubona byiza. Utuye turimo se wakoze ko murana n'ikintu wakoze? Sura Reba nabi. Imboga ukuntu isa, ibiti biri hariya, reba ibishishwa by'imineke. Reba imineke se niba umaze kuyirya? Oya, ntabwo mbizi, ntabwo nzi umuntu wayiriye. None kugira ngo bigere izi saha njyewe ntararya, reba umwana wanjye nawe ategereje ibyo kurya, nkutegereje Yesu, kandi ibyo twabiguhaye kare. Ariko uzi ko nabanje gukora n'indi mirimo yose. Indi mirimo wakoze ni iyihe ariko, ku buryo byagera izi saha njyewe ntararya? Utaje ngo namfashe, ubundi uri Ngufasha se mibiki? Byose mba nabikoze uryamye. Ntabwo ngomba kugufasha, wowe uri nyiramuza vuba hano, ugomba kubikora aya masaha akagera njyewe nagize nariye n'umwana wanjye. Ariko madamu, ntukajya unansuzugura kuko ntabwo ndi umukozi aha ngaha, ntunahemba. Uri umukozi kuko uje Uri vuba. umukozi se urambemba? Si wansanze muri uru rugo? Uwanzanye hasi bamuzi. Ndamuzi Uwanzanye nyine. bamuzi. Waje kwibambaza muri uru rugo, umva Yanzanye nkubwire, kubera yuko umva nkubwire ahubwo. wamunaniye. Mpereza hano n'ibitenge byanjye, ubundi iyo mifupa ye ngo ni amaguru, ntabwo imifupa niyo bateka mu isombe umuntu akarya isombe. Ubwo bugurwe bumeze nk'iminyafu, ninde wakumereye igitenge? Uzi aho cyavuye wowe? Kijyane. Ndakijyana nyine, mpereza hano ahubwo n'iyi ngofero se ntiwashyizemo inda, ko mbona umusatsi wawe wagira ngo harimo inda? Ndabanza nyifura, ntabwo nayambara ntayifuze. Kijyane nayo buriya, nanjye umugabo Nta wanjye azagura soni. ibindi. Azakugurira None ibindi. se naje aha ngaha atanze? Ubundi se ari umugabo wawe cyangwa umugabo wanjye? Ese ko yanjye kandi uhari? Yakuzanye se kujyana he? Ubundi Ntabwo ubundi umva wari nkubwire, ndabasohorana hano Ntabwo mwese. usohora pe. Ni agasiya nyine mu rugo rwanjye. Usohora, ahubwo urarusohoka. Urugo narujemo ndubyayemo abana babiri, we nta n'isoni, uraza kumenyera mu rugo rwanjye. Nanjye nzabyara. Ubundi ngomba guhangana n'uwakuzanye Nanjye hano. muzahangane. Umva, gira vuba vuba, teka Ubundi vuba mva vuba. hejuru cyangwa Teka se vuba vuba, iminota ingahe biba bihiye njyewe ndye n'umwana wanjye? Ariko wa mugore, ubundi uranshaka hirya. Ndagushaka Ibintu hirya. bikore cyangwa uzi ubwire umuhungu wazi mu bifatanye. Bikoze nkande se kandi uhari? Umukozi ukora no guhemba. Bikoze nkande, nyamuza vuba hari? Wa mugore. Utegetswe kubiteka vuba vuba, iminota ingahe? Ndabiteka Nongere nitonze. gusohoka hariya mu cyumba ibiryo N'umugabo bita wanzanye ntabwo arambwira nk'ayo magambo yose urimo urambwira. Kozana kozana se ko wizanye, wazanywe nawe ubundi si Aha nari ubundi mazi se. yagutoraguye Oya, aha hehe? nari mazi. None se ahubwo nkwibarize, ubundi yagutoraguye hehe? Ndakubajije, aha Nta nari mazi. gasura, Wabonye nta nza, ki. uza ninjira wese ko ufite iyo sura nziza, kuki yazanye kandi uhari? Nanjye ubwo si Wajya ubitekereza. Ariko n'ubundi byose Uza mwese kumbwira muri amagambo bamwe. ngo ntabwo natetse Nta ndi umukozi muntu, wawe nta se. muntu nyiramuka hose haranuka. Yuzuye ubyitekere. Mwese muri bamwe. Ubundi ari kuzwa n'iki kujya kugutoragura na bya birere nabonye hirwamo? Yaramaze. Niko aya mavuta amaze iminsi ingahe, ko mbona amavuta ashize kano kanya? Amavuta wayasize hehe? Nese buri munsi ntabwo Ariko ubanza warayanyweye, ntabwo ari gusa. Buri munsi. Amavuta nguze ngewe ejo bundi iminsi 2, amavuta agacupa kuzuye. Aka gafu se wajya ngo nako mu barozi ko wasigaje nta gake? Ariko banza iwanyu munatwera, iki ni igiki wasize hano? Usigaye ugeze no kumenaho ubufu. Ibyo ni ibiki wasize hano? Usigaye ugeze no kumenaho n'ubufu. Ahubwo ubanza ube n'umurozi, ntabwo ari gusa. Ubwo rero yaba ibi ntazabyihanganira, ubwo nta soni ufite, usigaye uza no kumenaho n'ifu. Genda umukozi wawe nta kundi mwabaye muti, ariko ubwoko buragwira koko. Urabona ukuntu ngize, Mana nyagasani we, reba ntabwo nzabishobora ibi, ntabwo yaba ari umugabo yaraje rwose mumwereke uko aho umugore wangeze, ibi ntabwo nzabishobora pe. Niko mbese uraje? Ibyo se kandi ibyo ni ibiki? Ongera hano, wagira ngo wasinze. Reba ukuntu umugore wawe angize. Ko mbona Reba. wisize. Reba ukuntu umugore wawe angize. Waje wanzanye umbwira ngo iki? Reba ukuntu angize, wabibonye? Kubyuka ntuka buri munsi ngo sinteka, ngo singira gute. Ngenda umukozi wanzanye mu rugo kuba umukozi wawe cyangwa naje kuba umugore wawe? Mbwiza ukuri. Akumenyeho ifu rero. Uriya mugore wangurira isabune, njye baramfurira ku manywa na nijoro. Akumenyeho ifu rero. Reba uzi ibitutsi yamuciye hariya, ngo simba natetse ngo azarye n'umwana we. Umva, simbizi ngira ngo ngenza kubishobora. Sosoka muri wo mwobosha mpangane nawe. Abyutse none aha ngaha akazi kose Kugira ngo nakoze, nagiye nta kintu na kimwe ntakoze, nagiye ariko kukuzana. arantunze angezeho no kumera n'ubugari. Urimo urarengana, uri gutanga raporo. Yaje agenda umwumbariza impamvu afata gutya, wajyanye naje kuba umukozi w'ibyo. Yego ye, mwamarira bambuye wese, uvuye he n'ibyo bicabari byawe? Avuye aho ashaka. Uramuvugira se nta munwa afite wo kuvuga? Ahubwo ntukajya uca amazi umugabo. Upfurumbutse mugabo we. Ni ngombwa ngo njye nkubwire aho mvuye aho ariho hose? Utahambwira ko wabwira iyo nshoreke yawe se? Mbese Umva rero nkubwire. Ariko Ubu urabona nasinye ko n'abafatiye umwanzuro. Njye ntabwo nkeneye kubana na za karashika. Inzu ni iyanjye. Kuki umugore ansuzugura ntugire ikintu bivugaho ugacira gusa ukajunja mu wundi ufite Nawe naguse kuba kwasigaje kuzana guhomba. Uyu mugore agiye kuzanyicira. Nutava muri uru rugo njye guhomba. Uwarumviye uzamusohokana. Ubundi wamutuye. Urugo bahagaze n'umuhungu we baza kumfatanya abantu ukagura umunsi amanywa nijoro. Ubundi mwavuye ubundi wamutoraguye hehe? Mba nakoze ibintu byose mba namusize wabibonye. Ariko ntugire ikintu bivuga ntukajye uhinduka inganzwa ujye ureba iby'umugore wawe. Uriya mugore yarakuroze jya umbabarira. Muroga muroga ibiki? Reba ko nongera we n'umwana we reka umubabangira. Ngo urugo ngo mwarabyaranye mwarasezeranye. Webamba se webamba he? Ko kimeze neza wajya ugenda uba umugabo hano mu rugo iwawe uriya mugore yakugize yaje se ukareba icyo amukorera Genda uko kiba kimeze nk'ikina gaso urabona ukuntu asigaye akugira koko reba ukuntu yangira we yakenyeza se mpita nyikuzira iki ntukajye uba nk'inganzwa ugenda ubundi rigeni warikuye niwowe utuma nsuzugura kandi niwowe utuma nsuzugura ufite ubwoba bw'ikirundi uyu mugore wundi yarakuroze reba n'igihungu iki genda genda ariko injira mu nzu yankoreye ku mwana se ukareba icyo amukorera nankoreho nkorera ku mwana urebe ukuntu noneho mpita mwiyaka neza dore ibirere kuramo ibirere dore izuba riri kuva inda ziraje zihita zibyuka zikushitagure noneho cyakoza wamutoraguye niho ahubwo ngewe umva nkubwire ntabwo ariko ajya kunyinjirira muri iyi nzu musohoke mugende mwese muri abanyamwanda kimwe ngwino se ziriya ninde wa mwana we ntabwo ari papa wawe arankangisha ngo ni we indaya ye nziza yamuturumbuye yari baramutoraguye hehe koza kudusuzugura hano mutere wowe ariko byanze kongere ku mubare wabona kubise tugiteri tujye mu kibuga turebe unesha ngo njye aba yamusaba mu gitondo mba nakoze imirimo yose aryamye akavuga ngo ntabwo mba natetse we n'umuhungu we basakunda ukagiye ubusa ibintu ngiye nzabishobora se cyo kintu kingana gutyo noneho nticyakwica uri nyamuza vuba ari umugore wawe umva ukuntu abanyita ngo ndi nyamuza vuba ni wowe utuma nsuzugura rero wowe utagira n'ikintu umubwiye sinzi wowe utuma nsuzugura we n'umuhungu we uzi ukuntu bansuzugura ntabwo uzasanga bananyishe amaye ntabwo wese ameze nk'ataramye niko papa tumwite jya imbere n'umugore wawe ntagera kwicara n'umuhungu kuko se ibitutsi baba barutse kuva udahari hose ni wowe jya imbere ahubwo ngiye ngukurikire warangiza ukamufasha ubundi wowe ntabwo ariwe wanzanye umbwira ngo ngo ni urugo rwiza ngo nta kibazo ngo umugore wawe aritonda arantuka ngo ntabwo nzabishobora byiza uru ni rwo wambwiraga nze kukurebaho uyu se we yageze hano rya none yabusa n'inyama itukura none se iyi shati yo ko naherutse nyikugura ari nzima komana nyagasani none nawe umugurira imyenda none se ubu ngubu upfana iki nawe se ubu nimwe mwayiciye se nshimye iyo ari inshoreke wowe uri igike n'aka kagore se gasa n'inyama itukura ntabwo kagore kayiciye rero mubwira wa mugabo ndabakubise rero mwese uko muri bakagura uvuze ngagaki uvuze ngagaki ahubwo se uteze urwego ntacyo yakugira gira neza mbanze abafite umugore we mubitse n'ubwoba wagira kimwe kintu nticyakwica none se mwokabyara ibi bintu baburetse mbanze sheri wagikubise sheri gikubise akubite giki unagisohore muri uru rugo azishira umuntu ufite ubwoba bw'iki koko oya niko ubu kikarakaza ubundi uvuye yakirukanye umugore baburetse ubundi wowe uvuye hehe ndi uwa papereka uri uwa so ariko uri uwa se so ni uwuhe se ariko nizere ko atari uyu nguyu uyu ni umwana wanjye wamubyaye ryari uyu ni umwana wawe ko ntamuzi birakureba se bitandeba se nturi umugabo wanjye aho ngaho umugore wawe wiciye ngo ninjye abwira nabi gusa umva rero nkubwire wa mugore we nagushishurira hano n'umugabo wawe akureba ntabwo yaje uri kumwumva ngo ndakagirane ngo ndakagirane ndakagutuka umwana w'umunyarwanda izi nzengere noneho zica mana ishobora byose murenze n'inzengere ahubwo muri n'indindagire kuko ubu izi nshoreke nizo zishe papa Ubwo uragwiza. z'ubuyo umva sha mama ntabwo ari inshoreke ubundi wowe uri igiki hano ko njye nakuguriye njye ndigushaka n'icyerekezo cyawe nkanakibura hano papa nimba ari so wamugira inama koko izi aho kugenda sinkuzi hano none se none None se ntamugira sha, reba sha. Ubu iyi shati ni uku nayo muzaniye. Abagore baba baziciye nyine. Reka nyisane rero. Ese uramusanagura mufuka n'ibijumba. Nese ubu ajya agenda izuba hagati aho ngewe rero ndanagiye. Ariko nawe wenda agiye. Oya agenda n'umwe ntabwo Yagiye rwose ntabwo oya guma mu rugo rwawe. Winsigaye. Oya guma mu rugo rwawe, genda guma mu rugo rwawe. Mureka agenda wenyine. Winsigaye. Ariko se umwana w'umugore wawe ibi ni ibikira. Genda wenyine ndakiri umugabo. Nese ko yamfashe nanjye kuri. Nakurekure ugende wenyine. Ariko nanone ntabwo napfa kumureka ko yiboneye. Sinapfa kumureka. Turagenda cyangwa ntabwo tugenda. Urasubira mu rugo rwawe. Tugende rero. Murajyana cyangwa? Madame n'umugabo yanjye umugabo n'uwanjye nijye mugore we wa mbere. Genda wenyine ahubwo sohoka genda wenyine. Ndekera umugabo uyu ni umugabo wanjye rega. Ntabwo byakunda. Urahitamo uyu mugore cyangwa urahitamo njye? Mbwira ibintu ni bibiri. Nkuru uko twirukana. Ikwirukana icyo cyo wazanye n'agahinda. Umugabo wanjye twabyaranye iyi nshoreke nta hantu na hamwe mwabyaranye. Mbe nitaye cyangwa umanga. Kuko nabyanze bakabwarabwira ukora nakujana he. Nkuru umugabo. Uko bya bintu biri uwo mugabo se waje muri aya mahane. Ngore umugore wangu umugore wa cyokora ndabona iyi shati yo bagiye kuyiwanya reka mbe ntwaye ingofero. Yana nzaguhamagara. Asa wowe uzajya wambara ikira. Basore bose bagende. Ariko wirwana. Ariko wirwana. Ariko wirwana. Umugabo wanjye. Wirwana ariko. Genda yihure. Bagashati kanjye baragashanyagura. Tuzagura imihanda. Zira mbobo ubundi bazitoraguye hehe wowe? Yaranyoheje yaranyoheje. Yakoreshe mu biki? Yakoreshe mu biki? Yaranshutse. Reba ukuntu usigaye warabaye. Cyakoze napfa kugoragoza kuko nyine uri umugabo wanjye. Uri umugabo wanjye rega twarashakanye twabyaranye nubwo uba umeze gutya nk'umusazi. Ariko uko biri kose uri ikigoryi cyanjye ngwino twigire mu nzu. Ndadasheza aka gashati. Ngwino tugane ndanakugurira kandi. Ariko nta mpamvu yo kugira ngo nshake zakugira ikintu yarahwera.